Alo, alo. Ești. Bravo, Neza. Bravo. Mukomere cyane. Ni turakomeye. Eh, natwe turahari turahabaye muri headquarters zacu z'abaruda. Z'abaruda. Eh, abaruda ni mukomanze ho, komanze w'inzira. Tuguhaye karibu rwose. Tubahaye karibu, tubahaye karibu, mumeze mute mmerewe mute abantu banje bamerewe bata aho ngaho. Nabonye wasabye kujya ku murongo kugira ngo ushobore kuvugana n'abantu. Urumva kuri satellite bahise babisaba kugira ngo uregerweho nawe ujyeho kugira ngo ujye mu murongo nk'abandi bana bose b'igihugu. Ubwo rero ababisabye n'ubusabe bwanyu byose barabisuzumye basanga bifite shingiro, baravuga noneho katujyane mu mujyi umwe. Umujyi umwe ni ukuvuga ni ukugira ibitekerezo byiza, gutekereza neza, gukora neza, kureba ibyateza imbere Abanyarwanda, ibyateza imbere u Rwanda, ibyateza imbere akarere k'ibiyaga bigari, ibyateza imbere Afurika, u Rwanda tukarugira umurwa mukuru wa Afurika, na Afurika tukayigira umurwa mukuru w'isi. Iyi mipaka y'imunogoze muri Afurika ikomeza kumara Abanyafurika tukayikuramo, bityo rero tukiyubakira u Rwanda tukarwagura, tukarwagurira mu mahanga, rukaba umurwa mukuru wa Afurika ibihugu 55, na Afurika ikaba umurwa mukuru w'isi, none amahanga yose tukayakira neza nk'uko nayo yatwakiraga. Karame? I Kanombe hafi y'ikigo cya gikomando n'ibitaro bikuru bya gisirikare, no hafi yo ku kibuga cy'indege mpuzamahanga mpuzamakungu cy'i Kigali hano i Kanombe. Hepfo yaho ni ku Murindi. Urumva mba nkusobanuriye neza nk'uwa ishusho mbonera yo mu birindiro byacu aho duherereye. Niho dukorera, tugira mobile offices z'ibiro ngendanwa, tuba tuzenguruka uturere twose 30 tugize Repubulika y'u Rwanda n'imirenge 416, tugenda dushinga inzego z'ubuyobozi z'abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu, bwamara gufata irangamuntu nabwo bukiyizira muri ruda bukaba abaruda bakuru cyangwa abaruda kazi. Urumva inyoni nkuru itozi ntoya kuguruka n'intoya ikigana inkuru kuguruka, nanjye mba ndimo kumenyereza abantu banjye ubuyobozi. Tuzatanga, twamaze no gutangaza kandidatire yacu ya 2024 ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Ukoze neza cyane. Ruda ni inyuguti eshanu, ni R n'umubare kabiri na U na D na A, ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good men causes. Mu gasobanuro k'Ikinyarwanda naragasobanuye nako ndakanoza nkaryohereza abanyamatwi n'abanyamutima n'abanyabwonko, ni ishaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi nziza kandi yihuse, ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda, 2000 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. None se hari ishaka rero kumashaka ari mu Rwanda rero? Ishaka rya Ruda rirazwi, usibye no mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari no muri Afurika, ibihugu 55 byose birarizi, no ku rwego rw'isi, no mu muryango w'abibumbye namaze gutanga aya makopi, no muri European Union na African Union na East African Community n'imiryango mpuzamahanga irengerekire uburenganzira bwa kiremwamuntu, no muri RGB na ageze y'amadosiye yanjye amaze y'imyaka isaga 10. Ejo bundi twavuyeyo
twemerera ko bagiye kudutangaza mu igazeti ya leta no kuri radio Rwanda na televiziyo y'u Rwanda bityo rero abantu bose biyizire muri roda dukora umute dukure imisoro ku butaka no ku mazu no ku bakene badafite igisoro cya miliyoni esheshatu tubakurire imisoro muri Repubulika y'u Rwanda bakore bakwakwanye nabo batera imbere bumve cyangwa cya politike cyiza cy'abaruda. Nene nabonye mwana tumaze kumenyana ubusabe bwa nyu no kwakubakira abantu neza no kutwakira neza natwe kubakira neza byose no buryo bw'ibihekane turabashimiye cyane. Ugira abantu benshi cyane urumva nabagusabiye kugira ngo kandi ubwo ni wowe wazitanze kuko zaturutse kuri WhatsApp yawe ahantu zageze bagusabira nimba ari we wasabaga nimba ari bo bagusabiraga kujya ku rubuga rw'ibitagenda mu Rwanda kugira ngo mufatanye n'abandi gusuzuma ibitagenda mu Rwanda mubishakire amapine mwakomaho kidogo bikihuta ibitagenda mukabisuzuma ibigenda byo biragenda birivugira ariko ibitagenda nibyo watunga gatoki ukagenda ureba ibitagenda tugakora umuti. Oya yembo na bintu byo bigenda mu Rwanda n'ikibazo pe ahubwo ndo mu Rwanda ko bitagenda kandi zose bigenda n'ibyo byiza. Ukoze neza cyane gusobanura ko byose bigenda urabona n'Imana yaremye isi n'urupfu ntirarukuraho urumva nabyo biri mu bitagenda imvura y'umurengera igwa igateza imyuzure igahitana abantu yiremeye ikunze nabyo biri mu bitagenda urumva uruzuba ruteza ubutayu abantu bagapfa ibimera n'ibimere ibyo biri mu bitagenda urumva imisoro ku butaka basoresha mu Rwanda ari gakondo yabo iri mu bitagenda kandi bari buhoye igihugu gifite ubwigenge ariko abaturage bakabagira abatangayi ku butaka ibyo dushaka tubikureho abantu bibohore bibohore byuzuye kandi byuzuza ubuziranenge nta gusoresha umuntu gakondo ye yaba ubutaka yaba amazu yaba abakene badafite igishoro cya miliyoni esheshatu bakurire misoro bakore bakwakwanye bazigeza babone gufata tini namba bavemo abasoresha bato abasoreshwa bato n'aba kuze bityo renge ngo imari ziyongera kurusha iy'abashinwa. None tufite ubushobozi bwo kuzavanaho ibiza dusaza ko bituka ibyo si byo twagiye mu ishuri se kwiga haba ibiza abantu hakaba n'ibiza kamere ibiza kamere hari ingamba zibihagarika n'ibiza abantu hari ingamba zibihagarika kandi ibiza abantu iyo bihuye n'ibiza kamere byose bibangamira abantu bikabata abantu bigahitana abantu bikibasira abantu bityo rero tuba twaragiye mu ishuri kugira ngo dushobore gukora umuti ibyo byose tubifatire ingamba tubihagarike birumvikana. None tuvuga uzazivana ute kuba uzavana ibishanga ibishanga bitunze abantu uzasigara karame uravuze ngo ibiza arimo n'inkuba uzazivanaho gute z'ibishanga z'uzivanaho abantu bazatungwa n'iki kandi bihagire mu bwatsi bw'ubukungu bw'igihugu. Ukoze neza cyane ibishanga urabona ko tuzabikogota tubihingagure byose dushiremo ibiyaga by'ibikorano dushiremo amato atwara abantu n'ibyabo twongere transport yo gutwara abantu n'ibyabo mu gihugu none dushiremo n'amafi tworore amafi twongerere imibereho n'imirire myiza mu Rwanda haba mu bakuze n'abakiri bato ku nkengero y'imihanda tuhashyira ibyokezo n'intebe n'imitaka bazajya bugama n'akazuba abo bazaba bari hafi kuri ibyo biyaga batega cyangwa babururuka cyangwa ari ba mukerarugendo ibyo byose bibagwe neza tuzongerera ubukungu muri ubwo buryo bukerarugendo bwiyongere gutwara abantu n'ibyabo ku biyaga byiyongere tuzane imodoka zo mu kirere bita kebo kazi nko muri za Ngororero za Nyaruguru za Rulindo hose zambuka za Burera za Rubavu hose hose mu misozi yose ibyo byose bizakurura ba mukerarugendo mu gihugu ubukungu burahari ahubwo
icyabuze ni mu mutwe hagutse hazima. Urumva ubukungu bwiza nubwo mu bwonko, kuko buva mu bwonko bukaza ku butaka kuri tere, kandi ubwo nibwo bukungu bwiza bugira isoko, isoko ridakungurira nyirabwo. Urakoze rero, tubaganiriye. Yego yego.